Reka nkomeza kukwifuriza kugira ibihe byiza cyane aho dukurikira ku Mucyo TV turabakunda cyane muri inshuti nziza z'akadasohoka wowe wibutse gukora subscribe ni byiza cyane angiye gusuhuza nitwa Timosi tuje rero kuganira ku makuru ari kugenda avugwa mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye. Hari inkuru rero ivuga yuko bashyinguye rero n'abashyingiye bahurijwe hamwe muri moteri biteza imvururu. Ubwo rero umuryango umwe wakodesheje sale bakoresherezamo ubukwe, ba nyiri hoteli rero cyangwa ba nyiri moteri bongeye kuyikodesha, bayikodesha n'abantu bari baje kuyikarabiramo bavuye gutabara. Urumva ibyo bintu ukuntu byateje imvururu rero. Inkuru igomeza ivuga ati abantu bashyinguye umuntu wabo wapfuye bakajya gukaraba, bakanaganira nyine, bahuriye hamwe n'abashyingije umukobwa ubwo w'abageni muri moteri Inyambo iherereye mu mujyi rwagati wa Nyanza biteza imvururu. Kwa tariki rero 8 Gashyantare 2026 abantu bakodesheje sale ya moteri Inyambo iherereye mu mujyi rwagati w'akarere ka Nyanza ngo haberemo ubukwe, maze muri iyo sale bahakorera umuhango wo gusaba no gukwa, maze abariya bakoze ubukwe nyine bajya mu rusengero bagiye kwa padiri cyangwa gushyingirwa. Mu gihe bagitegereje ko kugaruka muri iriya sale ngo bayihakiriye bakorere reception, abapfuje rero bashyinguye umuntu wabo nabo bahise baza kuhakarabira muri iyo sale batazi ko rero habereyemo ubukwe. Maze umwe rero mu batashye ubukwe yihutiye kuza atongana na manager w'iyo moteri Inyambo, amubwira ko biriya rero bitabaho, aho bakoreye ubukwe ko bahita bahanakarabirwa cyangwa bahakarabira bavuye gushyingura. Amukomeza amugira ati rero manager mwaduteye umwaku, niko uwo watashye ubukwe yahise amubwira. Hashize akanya gato rero uriya wakoze ubukwe yinjira muri sale, areka imihango yo gukaraba irarangira, maze uwari uyoboye imihango yo gukaraba yari amaze kumenya ko bahawe sale yari ifite abandi bayikoreyemo ubukwe. Avuga ko rero basuzuguwe ndetse n'umuryango wabo wose badakwiye kongera gutekereza iriya moteri Inyambo kuko bahawe serivisi mbi. Urumva ko ba nyiri amahoteli gukunda amafaranga cyangwa ba nyiri business gukunda amafaranga, ufashe sale uyikodesheje inshuro ebyiri, noneho n'ibintu bidahuye. Bamwe bashyinguye abandi bashyingiye, none bagiye muri reception wowe uraje utanze sale. Umuhango rero ukimara gusozwa uriya watashye ubukwe yashatse gusohora bamwe mu bari aho bakaraba ku ngufu. Avuga ko rero babateye umwaku ndetse batazi ko ubukwe buri butahe. Gusa umwe mu bazwi imbere mu gihugu cy'u Rwanda mu mukino wa karate yafashwe nyine wa nyiri ubukwe watashye ubukwe, maze ahita acisha make. Gusa bariya bagize ibyago baje kugenda abakoze ubukwe rero batonganya manager ko yabavanze n'abagize ibyago bahawe serivisi mbi ndetse yabateye umwaku. Gusa nyiri moteri rero Inyambo yahise aza ndetse na polisi irahagera. Nyiri iriya moteri rero Inyambo uhakodesha yasabye imbabazi abakoze ubukwe, yabasabye imbabazi rwose hakoze ubukwe. Umwe mu bayobozi rero wakurikiranye amakuru yabwiye Umuseke rero dukesha inkuru ko ukodesha iriya sale nyine Inyambo yasabye imbabazi abakoze ubukwe, ndetse mu mafaranga bari bakodesheje iriya sale yemera kubasubiza arenga 1/2 cyayo, maze ubukwe bukomeza
muri iriya sare nyine haberamo resebusiyo. Gusa nyine umuseke wagerageje kuvugisha nyiri hoteli cyangwa nyiri moteri Inyambo, ariko ntabwo byashobotse kugira ngo nawe nyine avuge uko bimeze cyangwa uko yabitekereje. Urumva ko umuntu afashe sare, wowe nawe ufashe andi mafaranga kandi n'ibirori bidahwanye. Hoho rero yatwaye ubuzima bw'umuntu. Muri Kamonyi nabwo impanuka rero y'imodoka yo mu bwoko bwa hoho yahitanye umumotari, ikomeretsa abandi bantu babiri. Iyi mpanuka rero yabereye mu mudugudu wa Nyarweru, akagari Bibungo, umurenge wa Nyamiyaga, akarere ka Kamonyi. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyepfo CP Hasani Kamanzi yabwiye Umuseke niho dukesha iyi nkuru ko abaturage nyine batatu bagonzwe n'iyo modoka bajyanwe mu bitaro bya Kinazi biherereye mu karere ka Ruhango kugira ngo bitabweho. Ati polisi rero irasaba abatwara ibinyabiziga kwitwararika, birinda umuvuduko ukabije kandi bakubahiriza gahunda ya turindane tugerane y'amahoro. Amakuru y'Umuseke wamenye avuga ko umupantari witwa Habumukiza Ezira wari unatwaye nyine moto n'abandi bagonzwe n'iriya modoka bagejejwe mu bitaro batangira kuvurwa, ariko uyu Habumukiza Ezira ahita apfa. Abandi bakomeretse baracyarwariye mu bitaro bya Kinazi. Shoferi rero w'iyi modokari shoferi n'imodoka rero yari atwaye bafungiye kuri sitasiyo ya RIB iherereye mu murenge wa Runda mu gihe hagikorwa iperereza. Nyakwigendera rero Habumukiza Ezayi yari afite imyaka 22 y'amavuko. Nyagasani rero amutuze aheza, kuko mwisi nyine turabashyitsi, mwisi si iwacu. Urumva ko rero nimba umuntu akodesheje sare, wowe ukagaruka ugafata amafaranga nyine yandi, urumva ko uba ukoze amakosa. Ntabwo aba ari byo rwose, ubuhemutse, kuko ntabwo biba byumvikana. Nimba bamwe baje gukaraba, abandi bagiye muri resebusiyo, wowe ufashe andi mafaranga. Reka tubashimire mwebwe mudukurikira ku Mucyo TV. Nimba waributse gukora subscribe, wayikora ugakora na share kugira ngo tuzakomeza tubana mu makuru ndetse n'ibiganiro.